Yaka. Ubaye iki? Ubaye iki? Yaka. Bigenze bite? Yaka ukoze ibiki? Ubaye iki shu? Yaka ukoze ibiki? Ubaye iki? Yaka. Umva ubaye iki? Uretse gato ukoze ibiki? Ntabwo mbizi nanjye. Muhungize. Oya reka muhungize. Yaka uramusuhuje. Yaka umva. Badufashe we. Muze dutabare. Yaka uno mukobwa umukoze ibiki? Umugize ibiki uno mukobwa? Uyu mukobwa umukoze ibiki? Yamuhaye inzoga. Mwemwe muri Yamuhaye inzoga. umutwaye iki? Yamuhaye inzoga. Yamuhaye inzoga. Yamuhaye inzoga. Ubaye iki? Ubaye iki? Uyu mukobwa umutwaye iki? Reba ukuntu abaye. Reba ukuntu abaye. Reba ukuntu abaye. Yaka uri umugabo. Uratubwira ikintu abaye. Garuka. Uretse yaka uretse gatoya. Umugize iki? Cyagenze bite? Nta kintu mutwaye ngiye. Aramurozi iwanyu mugira ibirozi. Mwamuretse Reka mwana aramuroze. Ntabwo naturuka. Ntabwo naturuka. Muvaneho kamera uyu nguyu. Ahubwo baricara aho ngaho. Oya, reka ntabacike. Ntabacike. Reka ntabacike. Reka reka. Reka ntabacike. Reka ntabacike. Ni wowe oya buretse jya mugenzi gake oya buretse wowe uramusuhuje wowe buretse uramusuhuje Yikubita hasi. Reka mwana. Buretse umukubita yaka umureke umukubita we ntaducike. Fasika, Uretse umureke. gatoya. Yaka mwana uri kubizana gute? Nubwo yirukanse yarazwe ariko Ibyo yaka mwana uri kubizana gute? Ntabwo biri ngombwa noneho tuvugane. cyabaye twakoze byinshi Yaka mwana twakoze uretse Murasuzuma agatekubita hasi. Wowe nagambanye nawe. Ibibaho. So nta soni ugira. Nagusunda ucutuka ye we sinkuzi. Mbese ntabwo ari kumwe n'umuntu Ubundi se wowe uturutse aho? Ahubwo se kujya uyu nguyu yampamagaye aje kuza ahangaha. Kinganya ubundi kivuye iki Kitera ntabwo ahubwo se wampaye ukabona nkagutinda. Ngoma hagaki. Umwana w'ishari nkata nkwereka utashira ngo Iki. Ibi ni iki? Hamwe. Hamwe. Amabuye se abanyamuneka. urazana ifite urazana ifite nanjye ngusuza kandi nizere ko umeze neza aho uri hose mu cyo gitandukanye iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru of course munye nitwa Cheketu Cheketu Chekechua ugatakina n'abana ukina n'abanyina usura atandukanye mu bice bigiye bitandukanye gusubanganya inkuta asenye agatanga isanamitima mu bakurikira Kigali News nguramagaye nizere ko mumeze neza abari mu Rwanda rw'imisozi igihumbi abari mu bihugu bigiye bitandukanye byose by'isi nizere ko mumeze neza sana kumwe n'umukobwa mwiza rwose muraza kubibona kameramani musaba gatoya kugira ngo atangire rwose abereke uburyo yifunze ameze neza. Baravuga ngo Shadibu gasa neza ngo Keti bashasa neza kobwa ni mwiza cyane. Kamerama nzajyanga ntabwo bamureba ni indeshyo n'uburyo areshya n'uburyo ahagaze. Magarara turi mushiki wanjye. Magara gatoya rwose wumve ko uri kumwe n'umugabo udakina n'abana uri kumwe na ba nyine cyokose. Uhera hasi ku rukweto araza kutubwira amafaranga yaruguze n'imyenda yambaye cyokose yicarire wumutuje ngo mwarambuze mwamburiye se se umeze neza? Meze neza cyane. Ibintu ni amahoro. Ni amahoro. Wambaye neza? Merci. Iyo nkweto igura ngahe turimo turagenda tubona muri kino kiganiro. Nimba nta banga hari abavuga ngo gutya ngo bakikina bakavuga ibitari byo mbwira neza muri rusange. Iyo nkweto igura ngahe? Si ubwo nibyo byari ngombwa. Aba ari ngombwa ariko ntabiba birenze. Ntacyo bitwaye. Amafaranga nayiguze ni amafaranga make. Cyangwa nanabivuze byose hamwe uburyo wambaye. Uburyo wambaye hose biguhagaze nkangahe. Ubwo ni ninete ni amaherena byose. Iry'itanu. Iry'itanu. Telefone se? Telefone 300. 300. 450,000. Ukizemo n'amatike y'ibyo yagiye kugura na kimwe cyose ni 550. Ni sawa ariko. Ni sawa cyane. Twishimiye kubana nawe ku muyoboro wa YouTube channel yacu twa Kigali News 500 no ku mbuga zacu Isaka kuri TikTok ndetse no kuri X kuri Twitter nitwa Isaka Marajya. Wakoze cyane kubana natwe mu kiganiro kigiye kuganiramo byinshi bigiye bitandukanye. Yego namwe mwakoze. Sigana ngaruka ku nkundo z'iki gihe kandi imamu kirayo inomero yanyu iyo ngo iherwa 94 bakuri WhatsApp. Niko kugira ngo ibibazo mufite amakuru mufite inama n'inyunganizi mujye mugira gute mujye mugenda munyandikira kugira ngo tubashe kubana mu biganiro bya buri munsi. Munsi barampamagaye barambwira ati Isaka nabonye uri umuntu rwose uvugira abantu nabonye uri umunyamakuru utandukanye n'abandi ariko mfite ikibazo nzazire gukunda kibamamagariye kandi barambwira ati kizanyure no kuri televiziyo Kigali News 500. Ubundi wamamagariye iki? Ya, murakoze. Ngere ikintu naguhamagariye. Naguhamagariye kugira ngo nkubwire agahinda kanjye, umubabaro wanjye. Pe, ndababaye buno mbona nicaye hano. Banza ukomera ariko turimo turaganira n'abadukurikiye. Gukomera byo biba ari ngombwa. Niki kikubabaje? Njye rero twihuse nakundanye n'umuhungu, sinavuga ko ari umuhungu, ni umuhungu ntazi ko afite umugore. Umuhungu akagumya ambwira ngo tugomba kubana, tugomba kugira gute. Nyine urumva nge nagenderaga muri icyo cyizere. Nyine yarakubaye tugomba kubana ukaba umugore nka mugabo. Yego. Ariko ikintu cyaje kuntungura nyuma, nasanze afite umugore. Ubwo tutaragira kuri ibyo, mwarakundanye mwe mumaranye igihe kingana iki? Ese mwahuye gute? Mwari mu zihe nzira kugira ngo nyine mukundane mugire ahantu muvuga ati tugiye kubana? Mwahuye mute? Uburyo mwabanaga mu buzima busanzwe mubanye gute? Twari tumaranye 1 year. Yego. Ariko njye byo byose ntabyo nari nzi, ntabwo nari nzi ko afite umugore. Nta kintu nari nzi ko ari umusore cyane. Nabonaga ari umusore kandi tuzabana ibintu bikagenda neza. Ubwo nyine ibyo byose nagiye mbimenya nyuma. Ubwo rero nyuma nibwo naje kubimenya, menya ko afite umugore. Wabimenye ute ko atari yarabikubwiye? Ntabyo yari yarambwiye. Nari ndi mu rugo njya kumva numva umugore arampamagaye, arambwira ngo uyu ni umugabo wanjye dufitanye abana, yitwa gutya na gutya, yitwa gutya na gutya, turabana. Ariko njye ibyo byose ntabyo nari nzi. Ndamubwira se wa mugore ibyo uri kumbwira ntabyo nzi. Ubwo rero kubera ko njye nta kintu nari nzi mu mutwe wanjye, nyine niyumvishaga ko ari boyfriend. Kabati mbonye umugabo aranteturije, amvanye imihanda bitewe n'ukuntu njye nashakaga umugabo. Atigiye gushaka, ngiye gushaka pe, narayiteguye kuko yari yambwiye ko tugomba kubana kandi vuba. Mbese ababyeyi bari barabimenye wenda no guciye mu ijambo ngo tugere kurega, turacyari aho hafi. Ya abakobwa urabizi tugira emosiyo. Ntago wakundana n'umutipe kandi ubona ko mugiye kuzabana ngo ureke kwibwira ababyeyi. Njye naramaze kubibwira ababyeyi, mbabwira ko nenda gushaka. Ababyeyi bambwiye ati turagushyigikiye, umva buri kimwe turagushyigikiye kandi wumve ko nta kibazo. Ubwo nari nkiri ku mugore, umugore arampamagaye arambwira ati bya bitutsi mujya mutukana by'abagore nawe urabigize, si ngombwa kubikubwira. Arambwira ati rero uwo ni umugabo wanjye, kugumya kumwirukankaho rero nushaka kubihagarike kuko uwo ni umugabo w'umugore, ni papa w'abana banjye, ni papa w'abana banjye. Ndamaze se wa mugore uri uwahe, urinde, uturutse? Kuko njye urumva umutima wanjye ntabwo wari wakabyiyumvisha. Ariko hashize nk'iminota ndavuga se uyu mugore uri kumbwira gutya ubundi ni bwoko ki? Mani umugore aranshitinga arantuka bya bitutsi nawe urabizi, si ngombwa kubigusubirira. Aramwihorera. Namwihora gute kandi ari boyfriend wenda kunshaka? Nanjye urumva naramusubizaga. Nkajya musubiza nkamubwira se ubundi nkawe uri guturuka he? Abantu nyine ubwo urumva ngiye kubera ko nari nshaka umugabo, numvaga ko ari babandi bashaka gusenya urugo. Uvuga ati wasanga arimo arikina, ugasanga n'umukobwa w'inshuti yanjye wenda ushaka kurusenya. Wabona ari n'umukobwa wabonye ko dukundana ashaka kurusenya, ati nashingira kuki ndemeza ko ari umugabo ari umugore we. Noneho umugabo atanabimbwiye. Umugabo amubwira ati uyu ni papa w'abana banjye tubyaranye gatatu kandi umutipe ngiye namubonaga ari umusore, nabo yambwiye ko ari umusore. Ubwo urumva rero kubyizera byari bigoye. Avuga ati ntabwo bibaho. Ndavuga ibi bintu ntabwo bibaho, nta nubwo bishoboka. Rero njyewe nabonye ntacyo gukora. Wabonye ntacyo gukora bigenda bite? Ndavuga se uyu mugore ushaka kunsenyera urugo, uyu mugore ushaka kuntandukanya n'umugabo wanjye, umugabo wanjye ko ibi bintu atajya abikora mbizi, uyu mugore arambaza iki? Mani ibaze ko nabanje no kumukupaho kugira ngo mbanze nitekereze, arongera arampamagara ndamwitaba. Mani umugore agumya ntuka, abagore b'ibigoryi, abagore batwara abagabo b'abandi, abagore nkamwe ubundi mubayeho gute? Mani n'ubu ngubu iyo mbitekerejeho. Ntabwo wavuze se ati reka mpamagare wa mugabo cyangwa wa mukunzi wanjye mubaze koko ufite umugore warabyaye koko, ko hari umuntu wampamagara ambwira gutya no gutya? Twaragumye turavugana nyine n'uwo mugore, numva nta bintu bizima ari kumbwira, ndongera ndamukupa, mpamagara wa mukunzi wanjye. Umukunzi wanjye uzi ijambo yansubije? Yambwiye ati rero njyewe ntago njyewe mfite umugore, ibyo bintu uri kumva ni ibihuha, ni babandi bashaka kuduteranya, bashaka kudusenyera urugo. Urabizi ndagukunda nyine, urumva umuhungu ukunde yakubwiye ati ndagukunda sheri, barashaka kudusenya, nta kindi kintu wakora, wumva umugabo. Rero ako tuvuga ati to ira ni iterabwoba. Nahise numva ibyo ngibyo ari iterabwoba, bari kumbwira, bari ku ndavuga rero umugabo wanjye, umugore wawe yampamagaye, mba ari umugore wawe mba ari iki cyawe, ntabwo mbizi. Yampamagaye yambwira ko mubyaranye gatatu. Ese kuko wabyaye gatatu? Urimo urambwira ngo dushakane warabyaye gatatu, umugabo arambwira ati warangiza ukabihakana ya. Arangije ambwira ati reka reka aho barakubeshya, ibyo bintu nta byabaye, nta nyine akambwira ko nta na kimwe kigeze kibaho. Ubwo urumva ngiye nta kintu nari gukora ntumvise umugabo wanjye, kuko umugabo wanjye naramukundaga. Nta kindi kintu nari gukora, abo bose bambwira, uwo mugore wambwiraga ntabwo nari kumwumva. Kandi umugabo wanjye ambwira yuko nta mugore afite, nta mwana afite, turenda kwimariya. Ubwo urumva byari ibintu mbese wabaye nk'uri hagati n'ururimi. Nabaye nk'uri hagati nk'ururimi pe, birancanga, twanjye ndacanganyikirwa, mba nk'umusazi, mbura icyo gukora. Ariko nanone nkagumya nkatekereza se uyu mugore umpamagaye kuri ubu ngubu se koko ntago uramenya ngo uwo mugore n'uwo mugabo ninde ufite ukuri? Ntabwo ndabimenya. Ntabwo urabimenya. Uwo mujyamo muracyari kumwe cyangwa ese utangiye gucika intege? Nacitse intege pe, ntabwo navuga ko tukiri kumwe nka mbere, ariko nyine biba bigoye mu rukundo kuhita wikuramo umuntu, kumwikuramo nyine biragoye, ntabwo wahita wikuramo umukunzi wawe. Ariko nanjye ya majwi y'uwo mugore arangarukamo cyane. Ubwo wahise utangiye kugira ubwoba, ase uno muntu inomero yanjye yayikuye he, bimeze bite? None se ubu ngubu ntabwo ujya umuhamagara ngo wumve koko, cyangwa uramuhamagara agakomeza kuvuga bya bindi? Ngenda amuhamagara agakomeza kumbwira bya bindi, n'ubundi nta gihinduka ku byo yambwiye. Ati nimba urumva ko ndi kukubeshya uzaze nkwereke abana twabyaranye, nkwereke ko tunabana kujya amenya ukuri. Ese kuki ejo wambwiye ati twaganiyeho gake, wenda nubwo mbivuze wari kubivuga, kuki wambwiye ati ntago duhurira aho akodesha, ambwira ko ajya amasaha agiye atandukanye tugahura muri rogi? Ibyo ntago wabitekereza ukavuga ati nyamara wasanga nyine nabyo ntabwo byabura ko mbitekerezaho. Umva mbitekerezaho na cyane, kubera icyo umuhungu ni umuhungu ubona kandi tukumufata nk'umuhungu, yambwiye ko dukundana, kandi umuntu ukundana n'undi ntago bajya bapfa kugenda aho mu maroge muhura mu rugo, kuko n'ubundi turenda kubana. Kumbwira rero ngo duhure muri rogi, nibyo rero aka kanya ndi kwibazaho. Nanone nkogira nkagarukira wa mugore, kuki adatuma Njya kumureba iwe. Karwati ni umushoferi nana kujyana n'izo safari ngo mutemberane. Nyine ntanembereze nk'uko kose uri kubivuga, sibyo? Ahubwo akumva ko everyday twahurira muri rogi. Ese ijambo wambwiye ko yavuze ko azakwica ngo cyaka kugira ishyamba. Ibyo ntabwo umugore se? Siko wambwiye se ejo hashize. Ntabwo byabura. Yarabivuze cyangwa warambeshye? Yarabivuze. Kandi ku mugabo w'abandi ibyo birashoboka cyane. Ntabwo byabura kabisa, ibyo byose yabikora pe, kubikora ni ibintu byoroshye. Rero nanjye kubikora se n'Imana kurekura uwo mugabo ni ibintu byankomerera cyane. Rero aho ngenda umva kumurekura biragoranye. Kuki waje kuri YouTube ngo bakugire inama? Kuki wahisemo? Nyine nanjye impamvu naje hano ni ukugira abanyarwanda bangira inama, bambwiye icyo gukora, kuko mu buzima busanzwe bibaho. Uretse ngo ibyabayeho nkaba naje. No ku bantu bigenda bibaho byinshi bitandukanye. Abantu benshi babeshwa urukundo, abantu benshi ingo z'abandi. Umutipe akakujugaza. Kandi abakobwa tugira ikintu cyo kwita twimariramo umuntu cyane. Rero nge kumva ko afite umugore, sibyo? Ntabwo nahita mpfa kumureka ngo mvuge ngo ndamurekuye. Reka. Aramusa afite umugore se koko ugasanga afite umugore koko. Byanyabyo. Papa abana be. Byanyabyo. Kandi ahahira urugo rwe. Ko bikubiye gake. Kandi mutana nawe mutana nabyana nyine ngo mvuge ngo nabyaye umwana we nanjye ndamuhekeye. Twanabyarana ariko. Twabyarana. Ariko ntabwo murabyarana. Oya ntabwo. Mbawe ijambo ryo gukoresha. Mbawe ijambo ryo gukoresha. Nta kibazo. Wavuze ati afite umugore n'abana koko nibyo. Bakaba ati nawe uravuga ngo ntabwo murabyarana. Dore ko n'umugabo wawe akanya waba witwa indaya ariko cyangwa inshorekeye. Oya ntabwo naba nitwa indaya ye. Ese mwarasezeranye? Ntabwo twasezeranye. Mbese uwo mugore babana we barasezeranye? Wasanga barasezeranye. Uko nta nubwo babana nabo. Nyameno televiziyo nyina abantu benshi bagiye batandukanye basanga bazana ikiganiro babwiye ko inomero zawe ziri ku kiganiro 095 iyo 82. Yazibaho nabo batwandikire nta kibazo batubwire. Niwo mudamu nazo iki kiganiro azaze nawe turebe. Azaze nta kibazo, ndi proud yabyo. Tutamubyarira se mbona ukuzeho. Uracyamutekereza? Ndacyamutekereza. Cyangwa nk'ibyo byose nibyo bimukuguca intege? Oya. Umugabo wakubwiye ko mugiye kubana mwenda gusezerana kuko biri mu nzira, kuko ndi kumva ibyo biri kwitambikamo. Ntabwo kumubyarira ako kanya ari ntabwo biri ngombwa ako kanya. Mu kanya nkubonye akuzanye mu modoka agusigana. Ese niwe waguhaye go ahead yo kuza mu kiganiro cyangwa mwanje kubivuganaho? Ntabwo twabanje kubivuganaho. Ntabwo twabanje kubivuganaho. Kuki yakoze se akuzanye kuko wadukorera hariya akabari dukoreramo mu gikari, kuki yakuzanye akagusigana ku kabari ukinjira agakomeza akagenda? Ntabwo aho wabumbeshye ariko nagaza ahantu waruje. Ahantu nje arahazi. Sikari ku kabari. Ariko ntagazi ko ari ibyo njemo. Birashoboka ko azi ko nkanywa. Ariko ntagazi ko ari ibyo njemo. Agatangaha rero hagira kumva ngo umuntu yambwiye yuko azangira umugore. Taraje ajya kunyerekana iwabo. Njye kumwerekana iwacu. Tujya mu murenge. Habura igihe gito kugira ngo dukore mariage. Umuntu mbura irengero rye. Abo bantu barahari. Haba ku bagabo n'abagabo bibabaho n'abagore bikabaho. Ubu se koko urabona biterwa n'iki? Iri ibeshwa ry'urukundo ku bagore n'abagabo ubona bisobanuye iki? Sha kambwire, iki cyo kugusubiza biragoye. Biragoye pe. Wazi igisubizo ikibazo gikomeye. Umbajije ikibazo gikomeye cyane. Igisubizo. Kuko mu rukundo bibaho kubeshywa, ujya mu rukundo uzi ko uzabeshywa cyangwa se. Bazakubwiza ukuri. Sibyo? Rero mu rukundo haba ibintu bibiri bitandukanye. Kwishima no kubabara. Si ibintu bibiri. Nimba ubeshywe ihangane. Nimba ubwije ukuri ni byiza. Ariko ngiye kamubwira ikintu kimwe. Ndubatse ngewe. Ariko ndamutse bibaye ngombwa nkaba narongora umwana w'umukobwa w'abandi hanze bitewe n'impamvu zanjye bwite. Tukabyarana. Nzi neza ko uwo mwana nshobora kumuha agaciro gakomeye babyumvishije? Kandi na nyina wamubyaye nkabimwubahira gusa aramutse ambera ikigeragezo kamera n'ikibazo namenya ko yambyariye. Nyine umugore wa mwabyaranye hanze atari uwo mubana. Ubwo ndavuga uwo hanze. Yego. Ariko nanone namuze mfite umugore tubana mu nzu nkaba ngiye ntacyo nkuzeho, nta mwana nkuzeho, nta na kimwe nkuzeho, ariko twarya ibihe byiza. Nakubaka urugo rwanjye nkarukomeza cyane we nkakureka. Ese abagabo kubera iki muteye? Ni ku ruhande rwanjye ariko. Ni ku ruhande rwawe. Nturwanye. Ariko abagabo mwese muri bamwe. Oya, turi bamwe kwa turi igitsina gabo. Nange abagore mwese muri bamwe ko muri igitsina gore. Ariko nanone dutandukanye mu bitekerezo. Ariko ibyo bintu uvuze urabeshye. Ushingiye kuki? Urabeshye. Ntago reka nkubwire. Uri umugabo nkuko wabimbwiye. Yego. Sibyo? Wubatse, urabyaye, ubyaye kangahe? Sibyo? Urabeshye ngo ubyaye ku gasozi, ngo umugore wo ku gasozi ngo uzamufasha ngo mubane ngo bitewe n'ukuntu mwahuye. Abagabo umugabo wese muryamanye niko akubwira. Sibyo? Rero ugende kuri ibyo bintu abagabo bakubwira. Umugabo ukigutereta niko akubwira. Ariko iyo aguteye inda ntago ariko bigenda pe. Yego. Habi. Habe se gute? Ntago ariko bigenda. Ntago ariko bigenda, abagabo bose niko bavuga. Umva, umugabo wese ukigutereta niko abakubwira. Yego. Aramutse nyine ukigutereta niko abakubwira. Ukigutereta niko abakubwira. Ko akaba yarakubyara ibyo nakubwiraga. Mukaba iyo amaze So nshuti bavandimwe, uyu mukobwa ni mushiki wacu. Mushiki abande? Akurahiye. Yaka. Ubaye iki? Yaka. Ubaye iki? Ubaye iki? Yaka. Bigenze bite? Yaka ukoze ibiki? Ubaye iki? Yaka ukoze ibiki? Ubaye iki? Yaka. Umva ubaye iki? Uretse gato ukoze ibiki? Umva bigenze bite? Yaka. Uburetse. Uruwaje uravuga cyangwa ukoze ibiki? Oh ntabwo ndi umurozi. Ubaye iki? Cyoboye. Yaka. Ubaye iki? Se yayo ni ibiki? Uramusuhuje ahita abagurya. Buye ari kusoma. Yakuzanye ibiki hano? Kaho yakase noneho. Nose ndi umurozi njyewe. Ese umukozi ibiki? Nta kazi kawe. Umwana w'abandi dagaza. Neza yakare. Kamera neza yakase. Ahita agwa mwana. Ahita agwa. Sawa sawa muze munabari mwana. Nguki? Ni iki mwakabyaramo? Ukoze ibiki? Twese turebe. Hano badufashije. Reka turebe. Yasinziriye. Uyu mukobwa ni izina ry'Imana. Uretse uyu mukobwa ndamuzi ariko. Uyu mukobwa ndamuzi yakamwana. Uyu mukobwa ndamuzi. Uyu mukobwa ndamuzi. Yakamwana. Aramusura ateye kubita hasi. Uretse gatoya. Uretse mwana. Mbabarira. Uretse gatoya. Asuhuza umuntu none bayagurya. Cyo. Ibintu turabyishisha. Ntago mbizi nanjye. Muhungize. Reka muhungize. Uramusuhuje. Badufashe we. Yaka no mukobwa umukozi ibiki? Umugize ibiki n'umukobwa? Uyu mukobwa umukozi. Yamuhaye inzoga. Yamuhaye inzoga. Yamuhaye inzoga. Yamuhaye inzoga. Ubaye iki? Ubaye uyu mukobwa utwaye. Reba ukuntu abaye. Reba ukuntu abaye. Reba ukuntu abaye. Urakubwira iki nabaye? Garuka. Genda mwikubita. Buretse. Mutuze. Mwumva se? Reba n'umukobwa ukuntu umugize. Wamuroze. Aramusuhuje. Mubyutse nyamwe. Nta nzoga namuhaye njyewe. Nta nzoga wamuhaye? Nakwamamara kwica. Umva ugomba wimujya hejuru atubwira iki. Buretse Yagashaka kumujya hejuru kubera iki? Yakasigaye. Buretse gato, buretse wamusuhuje. Buretse wamusuhuje. Umva wamuvuyeho. Wamuvuyeho wamutinganyiwe. Wamuvuyeho. Umukobwa ugerayo. None so ndimo kumuhingiriza. Wewe waragushinyagura umuntu mwana. Musijye mwana. Urashinyagura umuntu. Mwana nava aha ngaha agende. Ajya hehe se? Ajya hehe? Ashaka kumuhungisha? Reka mwana nava aha ngaha agende. Nabaye nta nubwo ari gushobora kuvuka. Mwegure. Iyo gahunda umukobwa uramuri. Uyu ni icyo kabyara. Buretse gatoya. Umugize iki? Cyagenze bite? Nta kintu mutwaye ngiye. Aramurozi wanyu mugira ibirozi. Reka mwana aramuroze. Mwamuvuye hejuru. Mwamuvuye hejuru. Uzi ko nanze ko ufite ibirozi wewe. Waramusuza agateye kubita hasi. Mwamuvuye hejuru. Uramuri uno mwana. Uramuri. Kandi tuwapenga. Nose urashaka iki? Kandi murafungwa. Turafungwa ahubwo ni urafungwa wowe. Yaka niwo muhaye inzoga. Mwamuvuye agafata akayaga. Wamuhaye ibirozi. Yakamuhaye iki siya? Bikunda umurongore. Kaza kamusura. Akibuka yagiye kubita hasi. Reka mwana ibintu akoze na ibintu byavanye muri kongo ni bari guhumeka. Reka mwana akoze ibintu bitari byo. Ntabwo ari guhumeka. Kugira umujyane kwa muganga urebe ikibazo afite. Reka mwana va aha ngaha wikanga. Uko se ngiye kuvuza umuntu nasi. Ntabwo natoroka. Ntabwo natoroka. Ntabwo natoroka. Muvaneho kamera nguyu. Ntabacike. Ntabacike. Reka ntabacike. Reka ntabacike. Reka ntabacike. Buretse. Mugenzi gake. Oya buretse. Wowe uramusuhuje. Wowe buretse uramusuhuje. Yikubita hasi. Reka mwana. Buretse. Mukubita umureke. Mukubita we naducike. Fasiga umwe mureke. Umubwire. Buretse gatoya. Uramusuhuje. Tujye imbere. Umukozi gutya. Nese ndi umurozi. Bigenze bite se? Urukora atari guhumeka se. Mwema arahumeka reka da. Sibwo ari guhumeka. Ngwino urebe. Cyo nawe vanaho kamera. Vanaho kamera, vanaho kamera, vanaho kamera. Atari guhumeka. Kubonye buretse gatoya umuntu amaze akira. Ko amanu uri kumwicara hejuru. Amaye. Siko siko nyamure. Habe. Ko mbangira ngo mworose. Atagira ibibazo. Ntaguteje ibihohe. Oya. Warashaka kwica umuntu wowe. Oya. Ntago turwana. Urashaka gutwana. Oya ntago turwana. Ariko uyu nguyu ni uko mwene wacu namuzi. Mwene wacu. Kaza none umukobwa se. Umva se. Ngiye ko nakuzi. Ngiye ko nakuzi. Umva se Isiya. Yaka yabacitse. None Yaka yabacitse do. Ntago iwanyu tuhazi twakagera. Yakarazwe. Ariko bite tugenda gake yakarazwe ariko. Yakarazwe. Mwana uri kubizana gute? Nubwo yirukanse yarazwe ariko. Ibyo yakamwana uri kubizana gute? Ntago biri ngombwa none tuvugane. Cyo twakoze byinshi. Yakamwana twakoze murasuzuma agateye kubita hasi. Nagambanye nawe. Sona ugira. Agusunda ucutuka ye wese nkuzi. Mbese ntabwo ari kumwe n'umuntu. Umunsi uturutse aho. Ahubwo se kujya uyu nguyu yampamagaje kuza aha ngaha. Kinganya ubundi kivuye. Kitera ahubwo se wampaye ukabona nkagutinda. Ngoma hagaki. Mwana w'ishari nkatankwereka. Utashira ngo iki. Ibi ni iki? Habe amabuye se kabanyamureka. Urazana ifite. Urazana ifite. Umene umutwe. Urazana ifite. Umene umutwe se nyamwe. Umene umutwe. Urazana ifite. Umene umutwe. Inzoga yanjye. Inzoga yanjye. Gatsindwe n'uwo Utayimena. Cyoy. Buretse gatoya. Dusoreza. Dusoreza aha ngaha. Buretse gato tugiye guhamagara ambulance. Musiga umuntu apfa. Damaye. Akose. Akose. Ewe. Twaramwishe mana. Twaramwishe. Hano kamera wereke. Hano kamera ngaho. Hano kamera. Hano kamera. Hano kamera. Kamera data.